mu ijoro ryo ku itariki 22 Ukuboza mwaka w'ibihumbi 2025 umuyoboro cyangwa se chaîne ya YouTube ya Rock Entertainment yaburiwe irengero cyangwa se yasibwe na YouTube. Iyi chaîne ya YouTube ya Rock Entertainment ni chaîne yari imaze imyaka irenga 6 ikora kuri yuko yafunguwe mwaka w'ibihumbi 2019. Rock Kimomo ari mu gahinda gakomeye nyuma yuko abuze umuyoboro wa YouTube wacishwagaho ibiganiro bitandukanye ndetse n'amakuru agezweho, cyane cyane aya makuru yibanaga kuri politiki no mu zindi zitandukanye hirya no hino ku isi, cyane ariko yibanda kuri politiki. Mu minsi yashize nibwo chaîne ya YouTube ya Rock Entertainment yari iriho video za Papa cyangwa se indirimbo za Papa cyangwe mu buryo busa n'ubutunguranye tubona zivuyeho cyangwa se arazisebye ku bushake. Nyuma yaho nibwo haje gucicikana amakuru cyangwa se hagiye humvikana amakuru avuga ko yahawe strike n'umuhanzi Papa cyangwa se uburenganzira copyright strike ku bihangano bye. Hanyuma Rock Kimomo akari byatumye hari akuraho izi ndirimbo cyangwa se izi video. Nyuma yaho mu minsi ishize, mu mezi nk'abiri ashize, mbere yuko afata urugendo arajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabwo byabanje kuvuga ko channel ye yatswe monetize. Nabwo abantu cyangwa se inkuru zagiye zicikana hirya no hino nabagiye bavuga yuko ashobora kuba ari inkuru zerekeranye no muri Congo biri mu bintu byatumye chaîne ye ngo yakwa monetize. Gusa Rock Entertainment cyangwa se Rock Kimomo yageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aruhuka icyumweru kimwe, hanyuma atangira gushyiraho videos cyangwa se ibiganiro bye nk'ibisanzwe. Gusa uyu munsi wa none bwo bya inkuru yabaye impamo kubera ko chaîne ya YouTube ya Rock Entertainment itarikiri ku muyoboro wa YouTube cyangwa se ku ishakiro rya YouTube, kubera yuko uri kwishaka ntuyibone. Kwikira biranya cyangwa se Kimomo nta kintu kimwe yarabitangaza ku mbuga nkoranyambaga ziwe. Iyi chaîne ya YouTube ya Rock Entertainment iri maze gukurikirwa n'abantu barenga 1,300,000. Uyu muyoboro wa YouTube uteye agahinda by'umwihariko ku basanzwe bakurikirana ibiganiro bya Rock Entertainment cyangwa se abakurikirana ibiganiro bya Rock, kubera yuko ni chaîne ikundwa n'abatari bake mu gihugu cy'u Rwanda se ku ruhando mpuzamahanga. Gusa Rock Entertainment yasaga nk'uteguza kubera yuko yafunguye indi chaîne yitwa Kimomo News. Tunasaba abakunzi be cyangwa se abafana biwe batari bayizi ko ihari bagende bayisacinge maze bamukurikire nk'ibisanzwe, kubera yuko agiye gutangira gukora nubwo nakira bitangazaho. Komeza ubane natwe kuri Taifa Rwanda ukurikirane amakuru yacu, ibiganiro byacu n'ibindi. Yitwa Eliza Taifa, ndabashimiye cyane, Imana ibarinde.